ni mu binindiro by'igisirikare cy'u Burusa twinjiye by'umwihariko ahakorera sisteme zihanura ibisasu rutura byarashwe n'igisirikare cya Ukraine ku mirongo y'imbere ku rugamba. Amakuru mu kanya gato gashize ashyizwe hanze na Minisiteri y'Ingabo y'u Burusiya n'uko sisteme ihanura icyo ari cyo cyose kinje mu kirere kigenzurwa n'u Burusiya imaze gusandaza misile ebyiri z'igisirikare cya Ukraine zo mu bwoko bwa S-200 hejuru y'inyanja ya Azovu. Ikaze kuri page rutura imwe muri page ishegeshe ubutegetsi bwa Kiev kwa President Volodymyr Zelensky bigendanye n'intego ya za misile zari zoherejwe ku gusandaza ibyari ku butaka mu bice birimo ingabo nyinshi z'Abarusiya, ndetse kandi bigakekwa ko aho izi misile za S-200 zari zigendereye hari ikintu twavuga ko giteye ubwoba bigendanye nuko ari muri zone y'ubiko bw'intwaro zikaze z'u Burusiya zizakoreshwa mu gihe u Burusiya bwawe buciwe intege ku mirongo y'imbere ku rugamba. Sisteme ikumira icyo ari cyo cyose kinjiye mu kirere kigenzurwa n'u Burusiya imaze gusandaza S-200 anti-aircraft missile yarashwe n'igisirikare cya Ukraine hejuru y'inyanja ya Azovu, nk'uko amakuru dukesha Minisiteri y'Ingabo y'u Burusiya abitangaza. Iti tariki ebyiri z'ukwezi kwa 12 ahagana masa y'isaa 12 ku isaha ya Moscow, ubutegetsi bwa Kiev bwagerageje igitero cy'iterabwoba bukoresheje misile ya S-200 ebyiri anti-aircraft, kandi yari yahinduriwe uburyo bwo kugira ngo ikubite tageti yo ku butaka kukurwanya ibice biri mu biko bw'intwaro z'u Burusiya. Minisiteri y'Ingabo y'u Burusiya ikomeza igira iti ingabo za Israel zohereje misile ariko ku bw'amahirwe ndetse n'ubushobozi bw'ikoranabuhanga rya gisirikare ry'u Burusiya twazisandarije hejuru inyanja ya Azovu. Iyi Minisiteri y'Ingabo y'u Burusiya kandi yongeye ko atari ubwa mbere misile z'igisirikare cya Ukraine zigerageza kwataka ibice bigenzurwa n'u Burusiya zigasandazwa. Ati ndetse no ku itariki 26 z'ukwezi kwa 11 bwahanuye izindi misile ebyiri hejuru inyanja ya Azovu. Ibyiyongeyeho kandi mu kwezi kwa 10 k'uyu mwaka nabwo ubwirinzi bwo mu kirere bw'Abarusiya bwaburijemo misile ebyiri za S-200 nanone zari zajugunywe hejuru y'umwigimbakirwa wa Crimea. Bikavugwa ko igisirikare cya Ukraine cya President Volodymyr Zelensky kiri gukoresha uburyo bwo kurasira mu ntera ndende kugira ngo barebe uburyo bashobora gucururutsa ingufu z'u Burusiya ziri gukoreshwa ku mirongo y'imbere ku rugamba. Abasesenguzi n'abakurikiranira hafi bakomeje kuvuga ko kuba President Ukraine Volodymyr Zelensky n'igisirikare cye bari kurushwa amayeri y'urugamba ku gukoresha intwaro zisumbye izo bari kohereza ari igikomeza kugabanya morali mu gisirikare cya Ukraine, dore ko abasirikare basaga 1,600 aribo biri kuvuga ko mu byerekezo byose biri kuberamo intambara ku butaka bwa Ukraine uyu munsi kwa gatandatu aribo bishwe, ibigaragaza ko ingufu na morali mu gisirikare cya Ukraine bikomeje gukendera. Ariko kandi ku mirongo y'imbere ku rugamba umusirikare wa Ukraine wafatiwe ku rugamba yagize ati ntabwo bitworoheye bose wavuga ko nongeye kuzuka ntabwo naba mbeshye kumara hafi cy'umweru utarya kandi ugomba kwirwanaho ni ibintu bikomeye cyane, ntabwo navuga mabi yari mu birindiro byacu ariko isaha twabonaga ibintu byanze umwe kuri umwe yatekerezaga ko twaba tugiye kurokorwa nubwo twari turi kwinjira mu biganza by'umwanzi bigenanye n'uko twe twagoswe byasaga naho ari kizere kigarutse kuri twebwe. Ibihe by'ubukonje mu gisirikare cya Ukraine byari bidushaririye cyane n'uburibwe bigendanye n'uko igisirikare cyacu kitabona umusada w'ibyo kwambara imiti ibiribwa, mbese nubwo biza bitinze nakubwira ko amagarama 70 atarenga ariyo nibura umuntu abona iyo ibiryo byabonetse. Birumvikana ko muri bihe by'ubukonje nta cyayi biragoye kandi ubukonje ku rugamba hejuru y'ibiturika biragoye rwose, hari benshi tuba mu myobo byari biteye ubwoba kugira ngo uzamenye abapfiriyemo kuko abenshi muzi ko mugomba gutera ku isaha runaka ariko mwagira ngo mugiye gusoka abenshi bakahita bavuga ko nta ngufu bafite zo kugenda. Mbese navuga ko kuba nafashwe hari icyo bimbwira kuri njye ko nongeye kubona ubuzima, nabonye ubuvuzi bw'ibanze kandi nanariye yewe nanakarabye, ndashimira ko ndi mu maboko meza
y'ingabo z'u Burusiya. Uyu kandi yongeho amagambo akomeye cyane agaragaza ko mu gisirikare cya Ukraine harimo ukwirasa kw'abasirikare benshi bari koherezwa ku rugamba ariko bagatinya kwicwa na za misile ziri kujugunywa n'indege z'intambara z'u Burusiya. Ku rundi ruhande twavuga ko muri Donbas iri joro hari kumvikana urusaku rw'ibiturika bihamba bikavugwa ko igisirikare cya Ukraine kinyuze mu gice cy'amajyaruguru ya Kharkiv neza neza mu birometero bicyuvuye ku mpaka uhuza Ukraine n'u Burusiya cyatangiye kwagabira ibitero mu gice cya Luhansk igice cy'amajyaruguru ya Donbas. Ni byinshi turakomeza kubagezaho uko ingingo zigenda zisohoka mu bitangazamakuru bikomeye ku ngingo zitandukanye ku mutekano politiki na diplomasi mu rwego mpuzamahanga. Asandaje sana bajaje darovye shanomye ukrayinci ndabifuriza ubuzima bwiza banya Ukraine. Reka mbabwire ko nagiranye inama ikomeye y'ikirenga igeze igisirikare cyacu n'abakomanda bari ku mirongo y'imbere ku rugamba, umugaba mukuru w'ingabo n'abandi, kukurebera hamwe uko situation ihagaze ku mirongo y'imbere ku rugamba mu byerekezo bitandukanye by'uburasirazuba. Kompyanski, Rimani, Makdinka, Abdivinka, Zaporizhia, igice cy'amajyepfo yose by'umwihariko twanarebye mu bice byacu tugenzura muri Carson. Reka nshimire abasore b'abahanga ba Ukraine bari kurwanira ku mirongo y'imbere ku rugamba. Urugamba rurakomeye, rurakomeye rwose. Ntabwo nabura kuvuga ko ibyo twatekerezaga atari ko byagenze. Ibikorwa byacu byo kwigaranzura umwanzi byabaye nk'ibizamo kidobya bigendanye n'uko umusaruro twashakaga wihuse kubw'amahirwe make ntabwo twawugezeho. Icyakora ntabwo twigeze tugera ku musaruro twifuzaga. Kubera iyo mpamvu rero yuko ubushobozi buhagije ntabwo dufite bwo kwifashisha ku mirongo y'imbere ku rugamba ngo tugere kuri uwo musaruro twifuza. Gusa ndavuga ko ingufu ingabo zacu zari ziri gukoresha ku mirongo y'imbere ku rugamba ku gusubiza inyuma Abarusiya zitigeze zitanga umusaruro. Bityo rero turasaba ko ibihugu by'amahanga bifungurira amarembo Ukraine yacu. Nzi neza ko uyu munsi twavuga ko ibihugu by'amahanga byadushyize mu makuba akomeye kubera ko byashyize umutima wabyo mu burasirazuba bwagati. Ibyatumye amahanga akomeza kuturenza ingoye kugira ngo atadutabara. Uyu munsi turasaba umusada ngo turebe ko twasubiza inyuma Abarusiya kuko ibyo twatekerezaga tutabigezeho. Kandi reka mvuge icyari cyo cyose gikomeye banya Ukraine, reka mbabwize ukuri, iki nicyo gihe kigeze ngo turwanire igihugu cyacu. Ntidukwiye kwemerera abantu kwibagirwa intambara iri hano kuko iteye ubwoba. Guhabwa umwanya wo gukurikirwa bisobanuye ubufasha. Niyo mpamvu dusaba buri munya Ukraine wese kumva ibyo tuvuga agashyira mu gaciro ibyo igihugu kimwifuzaho. Ku mirongo y'imbere ku rugamba navuga ko mu byerekezo turimo dusigaranye ingufu twavuga ko ari z'igihe gito ubundi tukananirwa. Niyo mpamvu dusaba uwo ari wese wumva ko ari igihe kigeze ngo adufashe turebe ko twakubaka imiyoboro yo kwikingira ibisasu biraswe n'indege z'intambara z'u Burusiya.